Ni kenshi hakunze kumvikana bamwe mu bagabo bavuga ko bakubitwa n'abagore babo bashakanye, ariko ngo bakirinda kubivuga birinda ko bagenzi babo bashobora kubaseka, ariko uko iminsi igenda ishira ni ko iyi myumvire igenda ihinduka, dore ko kuri ubu hari bamwe mu bagabo batagitinya kuvuga karengane bakorerwa n'abagore babo bashakanye, harimo kubakubita, kubatoteza ndetse no kubahoza ku nkeke, nk'uko abatwaganiriye bari kubigarukaho. Njyewe ubwanjye bwite ndiheraho, njye hari igihe naraye hanze inshuro enye. Yarambwiye ngo uri imbwa, ati nubundi wabaye imbwa uwareruye ari umugore wanjye ubimbwira. Nyina musanze mu kabari, maze kumusanga mu kabari, noneho igiye mvuze arankubita, maze kumubita mpita mukumuhanga. Nanjye bijya binambaho, iyi bijya bimbaho rwose, nkakubitwa n'umugore n'abana nkaceceka. Abagore bakunze kugaragaza iyi myitwarire si bose, gusa bakiyigaragaza usanga bagenzi babo babanenga, dore ko bavuga ko bitagakwiye kuranga umugore w'umunyarwandakazi by'umwihariko. Urumva hari ikindi kintu warenzaho? Yatinyutse kubwira umugabo ngo nimbwa? Kera hari umugore watinyuka kubwira umugabo ngo nimbwa? Hari ku ngugu byarabaye barabikora pe. Umugabo akabasa amabwiwe mbega nta gaciro. Benshi baragurutse abagabo binjira ingo zabo. Mwavuze ngo abagore niba bafite uburenganzira. Numvuga ndajya kuri ribo bakwere. Ibi ni nabyo bituma bamwe mu bagabo bakomeza kugaragaza ko urukundo mu bashakanye muri iyi minsi rusa nk'urwajemo agatotsi. Ibi bakabivuga babishingiye ku makimbirane babona akunze kuranga bamwe mu bashakanye. Ikibazo bavuga ko kirushaho gufata indi ntera uko bwije n'uko bukeye. Inyitoro niyo ngiye, twe turabagirira neza ko nta mugore ugikunda umugabo, ndetse urukundo rwarapfuye. Nta rukundo kibaho. Byararangiye nta rukundo ku bagore. Ibi ngo iyo bitegereje babona bishobora kuba biterwa na bamwe mu bagore ngo batabashije kumva uburinganire neza, ariko ngo bikaba bikomeje guteza ibibazo mu bice bitandukanye, aho bamwe mu bagabo ngo bari guta ingo zabo, ubu ni ugasanga bari kwangara ku gasozi. Babahaye uburinganire ariko babyumva nabi, babifata nabi, mbese bituma bikura amakimbirane muri rusange. Bitera ukuntu babifashe niko bimeze rwose. Benshi bati ngo usanga abagabo benshi barataye ngo baragiye za Uganda, cyangwa se akagira ahandi hantu ajya, cyangwa se yabona nk'undi muntu wenda nk'umugore w'ibana akagenda akabana mu buryo bwo gushaka umutekano, kandi nabwo burya nta mutekano abashatse. N'ubundi ni ibindi bibazo biba bivutse. Inzego z'ubuyobozi zitandukanye nazo zigaragaza ko ibibazo bicyumvikana mu bice binyuranye, ariko bakavuga ko icyo bakora ari ukurushaho gukomeza ubukangurambaga bugamije kwigisha abashakanye. Uyu ni Madamu Mukamana Marceline, umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, uri kubigarukaho. Ariko turabibona ko hari aho ihame ritumvikanye neza mu by'uburinganire abagore, cyane cyane hari abo tubona batinda mu kabari. Twagiye tubibona, ariko tunyuze mu nama y'igihugu y'abagore ko bagira nabo inama bahuriramo ubwabo no mu mugoroba w'umuryango tugira rimwe mu kwezi mu mudugudu. Iki kintu kigenda tugikangurira abantu ko kumva ko umugore yahawe uburenganzira ntago ari cyo kimuha gutaha saa sita z'ijoro, ntago ari cyo kimuha gutinda mu kabare, cyangwa se kuba yasuzugura uwo bashakanye. Umubare w'ingo zimaze gutandukana bishingiye ku makimbirane usanga ahanini ingaruka zigaruka ku bana babyaranye, aho usanga bamwe muri bo bacikiriza amashuri. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Urugero n'uyu mubyeyi Nyirabazi Kiro Lance utuye muri uyu mudugudu uvuga ko bashyizwemo kubera ko batageragaho kuba muri iki gihe cy'impeshyi bafite amahwemo. Cyakora mu gihe cy'imvura barara bahagaze kubera kunyagirwa cyane kw'izi inzu basakaje amategura, nyamara mu bice byo muri aka karere ka Rusizi ntawe wayabona kugira ngo we wakwisanurira. Twagize ibibazo by'uko baduhaye amazu bayaduhaye, biba ngombwa yuko iyo imvura iguye ayo mazu arava, ku buryo turara twicaye haza wa mutingito ugahurutura ya amategura akajya uruhande rumwe. Twagerageza gushyiraho umuntu dusakarira kubera ko atamenyereye ibintu by'amategura akamunanira, birangira amategura tuyarekeye gutyo. Basi rero uko imvura iguye nyine tukabyiyakira gutyo, ari ifarapi irimo byagiye bisambagurika bikagwa hasi, ariko impande z'inani z'inzu ibiti by'inzu n'amatafari byo birakomeye nta kibazo. Izi nzu tuzimazemo imyaka igera mu myaka ishyikira 8, ariko ni kenshi twagerageje kujya tuza gusurwa ku kijyanye cy'izi nzu bakazifotora bakatubwira ko bazazadusakarira, ariko tugategereza ko
uko kudusakarira kuzabaho tugategereza tugaheba umwaka ugashira undi ugatangira kugeza ubwo tugeze muri iyo myaka yose uyu mwaka dutangira 2023 ni imyaka 9 tugiye kuzimaramo ngumwe kubwo hari umukobwa w'inshike wari uri mu nzu ya manegeka birangira rero we bayimuhaye wenyine izi nzu ntagare z'abantu bacitse ku icumu ni muri rusange cyo twazishyizwemo nk'abantu tutageraho kuba Ikifuzo cy'abaturage nuko basakarirwa kuko bango nta mikoro bafite kuba bakisanurira bakaruhuka izuba ndetse n'imvura bibasanga mu nzu. Ubuyobozi barabese cyane ni kenshi bagerageje kujya baza bakazifotora bakatujyanira amaraporo ariko ntihagire ikintu kigerwaho. Bo ikibazo cyo kuzisakara tubugenda tubura ubushobozi ubwo rero ugasanga ubushobozi ariko bwabaye ikibazo. Twebwe dufite ikifuzo cyuko dushyira yuko nibura mwadukorera ubuvugizi bakaba badusakarira. Ikindi kandi tukaba dukeneye kuba natwe twacana kuba twa dufite inzu zimeze gutya kandi zikaba zestaye ariko gucana nibyo byabaye ikibazo Umunyamabanga ashingwa gukorwa mu Murenge wa Nkunga Habimana Emmanuel ahamya kwizi inzu ziva cyakora ngo batanze raporo ku karere kugira ngo ubushobozi niboneka bazabasanurire gusa ntavuga nimba ari none cyangwa ejo bashobora kuba babona ubufasha abaturage rero muri gahunda ya leta yo kubakira batishoboye ziriya nzu zubatwe ku nkunga y'umushinga witwa SCAT kuba ziva rero nibyo umushingo kwa rukoze inzu z'ikiri cyashya babonaga n'umushingo uramba ako kuko dutuye muri zone y'isi yoroshye ndavuga ikunze kubonekamo imitingito hajye haba imitingito inyuranye zikangirika zigera ku rwego rw'uko igisenge gishanguka kandi ihanga dutuye nta abantu babumba amategura bari ku buryo umuntu yabona amategura kuzisimbuza tukaba twaratanze rekomandasi yuko amategura azakurwa bagashyirwamo amabati kuko amabati niyashaje abantu bayasimbuza ku buryo bworoshye ariko nkuko bigaragara zarashangutse iyi miryango ivuga ko imaze imyaka irenga 8 baba muri izi nzu basaba ko basanurirwa nyamara ubuyobozi bukabemerera bagategereza amaso agahera mu kirere Akimana Ernest BTN TV inyarushishi mu karere ka Rusizi Nabaturage mu karere ka Rutsiro bavuga ko ngo badushaka gutanga umusanzu ubwizigame bw'igihe kirekire uzwi nk'ejo heza ngo kubera ko babigiyemo babona ngo barahombye wahitamo guteza kandi abantu babijyamo babigiyemo mbere ntacyo babuze tubona ari igihugu ntabwo wajya mu tinyine bari barahombye n'ubuse bari nyine ntawe bishyuye ibyo baturage babishingira kuri bamwe mu baturage bagize ibyo bakitaba Imana ngo ariko imiryango yabo nifashwe kubashingura ngo cyangwa basubizwe amafaranga banya kwigendera bari baratanze ubu ngiyewe n'umuryango wanjye dufite umukecuru wacu washa yarari muri ejo heza ashije imyaka 2 n'amezi 2 ashaje yapfuye baratubwira ngo ni mugende mushaka amafaranga mu mukinguze ejo heza izabishyura bakayiburana imyaka igashira 2 3 nahera kuri iki kibazo cy'uyu musaza bitewe nuko avuze ko umukecuru ni nyirabukwe amaze imyaka 2 n'amezi angahe yayibabwiye ashaje ariko yabuze ni wamusubiza n'ikibazo ngo gikemuke ari mu gihairo yafashe amadeni waragiye dufata amadeni mu matsinda ariko ikibazo nigeze no kukibaza abasenateri baje hano kuri aya mashuri yo haruguru bavuga ko bagiye kubyumvikana na meya ariko ibyangombwa byose byaruzuye tuzi ko nko mu byumweru 2 uko batubwiraga amafaranga barabayaje turangije kubikora umwaka urashize turaterana nk'umuryango twikora ku ikofi twishyura amadeni n'inyungu zacu birangiye turategereza abantu b'abasenateri baza hano haruguru nk'uko nababwiye turababaza tubabajije bavuga ko barabiganiraho na meya bageze ngo babiganira ho nawe dukuriye ku muryango ajya kunuza karere baramubwira ati rwose tayari ibintu byaruzuye none n'ubu banya kubahwa ayo mafaranga turagenda kugira ngo twishyure itsinda rimwe kugira ngo akantu yadusigiye kwizungura tukagurisha twajya kwishyura itsinda rimwe tukaguza irindi ejo kuyiburana bikaba imanza hano muno mudugudu dufite uriya musaza utangiye dufite n'ubunani dufite undera hirya nawe n'umukecuru washaje asazanye ubumuga dufite indi none hepfo ni mukuru wanjye nabyo ni ibintu nugora abasirisi ahubwo bagasirikira babaka ibyangombwa bakabitanga amafaranga bigakomeza uko batanga amafaranga bagenda bajya kuyavana hehe aho mu mitungo bongeraho ibindi bakazategereza ko babaye amafa bayasohora
ugasanga uje heza ipanze bo barangara ngo wejo heza gucyo bari kwakira binjira bazima babandi bahuye nibibazo ntibiba Abo baturage bakomeza bavuga ko ngo gutanga umusanzu muri gahunda y'ejo heza ngo bayibikira ngo ubundi bagire ibyago bakimenya. Aho gufata amafaranga nako bazaguha amafaranga ariko wapfuye washaje aribwa n'umuryango utarariyeho n'umuryango ntuyabone ni ikibazo. Mu nkiko n'ibiki byose ibyo ngibyo nta kamaro bimaze ikiruta nuko wazigamira iwawe nibura wasaza umuryango hanyuma akabare wirwanaho ukanagushingura mwabaje hoze hose nta kimaze ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Kayitesi Dativa umuyobozi wa karere ka Rutsiro yadusubije muri aya magambo agira ati birihuta keretse wenda ntabwo byaba byarabayeho harimo kuzuza ibyangombwa kuko ushiramo attestation de décès bintu nk'ibyo ngibyo bikaba byatinda wenda kubera ko atujuje ibisabwa ariko inama duherutse kugirana n'ababishinzwe ejo heza hari n'abamaze no guhabwa amafaranga ahubwo banasabye cyane cyane nko mu murenge wa Gihango wari uvuze wasanga wenda hari procedure umuturage batumva dukima tumva bamwe namwe ntibaba banabisobanukiwe ni ingamba dufite kugira ngo tujye tunabasobanurira aho tugenda hirya no hino babwira uburyo bikorwamo. Ubusanzwe ejo heza ni gahunda yashyizweho na leta igamije gufasha abaturage kwizigama by'igihe kirekire kugira ngo basagire amasaziro meza. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro.